Umunyamakuru BTN TV yatembereje kamera mu mudugudu wa Mukingi mu kagari ka Rwinyana mu murenge wa Bweramana mu karere ka Ruhango, maze asanga bamwe mu baturage babayeho ubuzima butaboroheye. No buzima bo bavuga yuko ngo babashaririye cyane. Aba baturage bagana na BTN TV bavuga ko ngo mbere ngo babaga mu nzu za nyakatsi, ariko ngo ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango buza kubimura maze ngo babukira amazu. Ariko amazu nabo bavuga yuko ngarutwa na nyakatsi bitewe nuko ngo ari amazu ashaje cyane, na amazu mu bigaragara yubakishijwe ibiti ndetse bayatera ibyondo, ariko aya mazu hafi ya yose yamaze guhomoka. Ibi bituma ngo munsi ku munsi baba bafite amakenga yuko ngo aya mazu yazabagwira. Izo bari batwubakiye bundi mbere twari mu nzu zimwe bita nyakatsi. Ubwo baravuga batu tugiye gutangira guca nyakatsi. Yego. Tugiye kububakira abantu bari mu nyakatsi. Baraza bamaze kuza, haje n'abaturutse ku murenge n'abaturutse ku kagari. Baza aha bamaze kuza bati ubu ngubu izi nzu twebwe tuze kuzisenya. Zirabangana. Zirabangamye ukuba zubatse, bashyize haka kugi bashyiraho idirishya indi barishyira inyuma no ku miryango yindi nibi nta n'akandi kugi banaduha. None izi nzu se izi nzu barazisogasoze nta nzu zirimo rwose. Barazi badutemera ibiti aho mu ishyamba bimeze nk'ibikenyeri byaramunzwe bimara ukwezi bikabira mu nzu. Aba baturage bavuga yuko ngo akenshi na kenshi ngo iyo imvura iguye barara bahagaze kubera ko ngo barara banyagirwa. Ibi bituma bibaza nimba badakwiye gufashwa nk'abandi banyarwanda batishoboye maze ngo bikabayobera. Bavuga yuko nk'ubwo batuye muri utu tuzu duto cyane ndetse natwo dushaje cyane, ngo kubona amafaranga yo kudusana ntayo babona bitewe n'uko ngo ari abakene nyakujya. Dore ko ngo akenshi na kenshi usanga ngo bakunze no kuburara kubera kubura icyo bashyira mu nda. Bakavuga ko ngo imibereho yabo ari ukurya bavuye guhingira umusiri. Turashonje ubwoba turabugira tubavuga tuti iyi nzu hari ubwo hagwa imvura igize ikanayitugusha. Ni ukuvuga ngo iyo twaramutse amahoro ni ugwingi umuturage akaduha icyo kurya ni uguca inshuti. None se ko nta bushobozi dufite twabirwanya gute? Ubundi ni ibiti bashinze dushaka imbariro ndetse no kwihoma ndayihomera umuganda bampaye no kunshingira ibiti turakennye cyane. Ni ba bandi turya tuvuye guhingira abandi turabakene. Iyo imvura iguye ndetse haragasima kaba kayiho umuyagura rwakubita amategura ubwo hahandi hagasigara hava tunyagirwa. Buri butegura bwarazanzaguritse hari urebye hejuru y'inzu umuyaga warabuzanzaguye. Iyo ugeze muri izi nzu usanga zaratangiye gusaza cyane, dore ko n'amabati yatangiye gutobagurika, ariko ukababazwa cyane n'umwanda ugaragara muri aya mazu kubera ko bamwe muri aba baturage bararana n'amatungo magufi muri izi nzu. Aho twasanze uburiri bw'uyu muturage bwegeranye neza naho ikibwana cy'ingurube kirara. Bifuza ko ngo nabo bakubakirwa nk'abandi nk'umunyarwanda utishoboye, maze ngo tutuzu bahawe n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bakaba batuvugurura cyangwa se ngo bakabashakira ahandi bajya gutura, kuko ngo bafite impungenge yuko aya mazu yazabagwira. Mwareba uko bimeze nyine mukabarwanaho mukaba mwabubakira. None se ako gatungo nyine uduhene dufite ni n'umuntu tuturagiriye rwose mvuga ngo ni utwacu, ariko rero tuzirika mu nzu aka kagurube nako tugashyira hano ntisihanuka aha ngaha ku muryango hano batugiriye imbabazi nk'uko bari bazigize na mbere na mbere. Ibi bintu babidusubiramo bikaba byanasingwa bagasubiramo bushyashya bakatugumbira nk'utudafari bakaduha tw'amadafari. Nivuguruzwe Emmanuel ni umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Bweramana ku murongo wa telefone agana na BTN TV. Yavuze ko ngo mu by'ukuri ngo yamaze ashaje cyane, ko ngo arizeza aba baturage yuko ngo mu gihe cya vuba bazongera bakabona andi mazu meza bakava muri aya mazu ashaje cyane. Turi mu rugendo rukomeye rwo gukemura ibibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage. Ngira ngo nk'uyu mwaka turimo turasoza kubakira abatishoboye 10 batagiraga aho baba namba, ndetse n'izindi nzu 11 twasannye muri uyu mwaka uyu nguyu turimo kugeza mu kwezi kwa 7.
n'urugendo ruhoraho rero nk'uko bizi iyo bimeze gutyo abantu bakomeza kugenda bareba ubabaye kurusha undi ariko ku buryo iyo ari umuntu utishoboye mu buryo bugaragara arafashwa ngira ngo urumva yuko abo ngabo niba baravanga mu nyakatsi ngo hakoreshejwe bwa buryo bwo kwirwanaho mu gihe gitoya ariko bitavuze yuko iyo ari uburyo bwo kwirwanaho umuntu uvuye muri nyakatsi birashoboka yuko iyo nzu yaturwemo urugamba rwa nyakatsi ngira ngo uribuka hashize imyaka irenga 10 turimo turwana na nyakatsi urumva rero iyo nzu yubatswe muri bwa buryo bwo kwirwanaho birashoboka koko ko hari yubatswe mu buryo nyine butayiha uburambe n'ubukomere ari nayo mpamvu mu bikorwa dukora bya buri munsi habaho ubwo buryo bwo gusana yari imeze nabi ariko nirebwa ugasanga n'ujya kuyisana nanone ntacyo biri bufashe mu buryo bukomeye bikaba ngombwa yuko iyo ngiyo wayivanaho mu buryo bwa burundu hakabaho yuko umuntu yakubakirwa inzu nshya mu gihe koko uwo muntu yaba atishoboye nta bushobozi yabona aya mazu ari muri uyu mudugudu wa Mukingi abaturage bavuga ko ngo bayatujwemo bakuwe mu nzu za nyakatsi ariko bakavuga ko ngo n'ubundi aya mazu naho bitandukaniye n'izo nzu babagamo aho bakomeje gutakambira ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ngo bube bwabagoboka hakiri kare aya mazu atarabagwira mu mboni y'umunyamakuru BTN TV nuko muri aka kagari ka Rwinyana hari bamwe mu batishoboye benshi batandukanye bakenewe kuzamurwa mu bikorwa by'iterambere bitandukanye. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samson, aha ndi mu kagari ka Rwinyana, ndi mu murenge wa Bweramana, mu karere ka Ruhango, mu ntara y'Amajyepfo. Ni bamwe mu banyeshuri bagiye barangiza mu masomo agiye atandukanye biganjemo igitsina gore kuri ubu bakomeje kugaragaza yuko bagenda bahura n'imbogamizi mu gihe baba bagiye ku isoko kugira ngo bashobore kuba babona akazi aho bavuga yuko zimwe mu mbogamizi bahura nazo ari iz'uburambe nk'uko aba babidutangarizaga urebye mu munyeshuri ukirangiza kwiga na burambe bafite mu kazi ariko yagira amahirwe akabona ahantu yatangirira akazi uburambe bwe naho ngo bita butangirira cyakagombye kutwizera ikavuga ati nimba hari abanyeshuri barangije kwiga reka tubahe amahirwe babona akazi kuko experience umuntu ayikura nyine mu kazi abarimo ubumenyi umuntu aba bufite ubwo experience niyo umuntu aba abura ingaruka zizatugiraho harimo nk'ubushomeri kutigirira icyizere ugatangira ukitakariza icyizere kandi nyine mu by'ukuri ari ushoboye ingaruka wenda mba mbona zishobora kutubaho ni nko ku isoko ry'umurimo uvuga igihe umaze ubyiga bakumva ko nta burambe ufite si kuri aba bagore gusa bagaragaza ko ikibazo cy'uburambe gikomeje kugenda kirushaho kubingora abahizi dore ko no kuri basaza babo nabo ari uko nguko bagasaba minisiteri y'uburezi ko yakagombye kuba yagira ikikora imbogamizi tugira ni ibijyanye n'isoko ry'umurimo kubera ko iyo tugeze hanze akenshi bakabona za permanent nshyashya niyo zigisohoka babumva nyine ko turi bashya cyangwa se tutarazimenya kandi mu by'ukuri igihe tuba tumaze twiga hano ni igihe kitari gito tuba dufite ubumenyi kubera ko tuba tuzi ari ukuzitwara tuba tuzi maintenance tuba dufite n'amakuru ku bijyanye n'umuhanda ku buryo twasaba bafite ibigo nk'ibyo ngibyo cyangwa amakampani kujya batugirira icyizere kuko turashoboye kandi tuba dufite ibyangombwa byose bitwemerera kujya mu kazi n'ubumenyi ubona minisiteri y'uburezi yakagombye gukora ikintu no muri rusange minisiteri y'uburezi ikintu yakwiye kudufasha ni ukuvugana n'ibigo cyangwa n'amakampani nk'abantu tuba twaraje kwiga hano ikajya ishaka uburyo idufasha kubona imirimo cyangwa se kuduhuza n'ayo makampani kugira ngo tubone uburyo tujya mu kazi bwa bumenyi twize tubukure mu mashuri tubujyane muri sosiyete nyarwanda bujye kubyara inyungu twebwe ubwacu n'igihugu muri rusange ibyo nibidakorwa urabona ari ingaruka bigiye kuzabagira ingaruka z'urumva ni nyinshi cyane hari bwa bumenyi nyine twaje kuvoma hano twaba tugiye kubika ikindi ni wa musanzu tuba dukeneye gutanga muri sosiyete nyarwanda tutaba turi gutanga na bwa buryo nyine bw'imibereho urumva nyine nimba wize ukabura akazi urumva ko n'imibereho nyine ntabwo biba biri kugenda neza Suranje w'Amahoro ni umuyobozi ushinzwe amasomo mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere imyuga ndetse n'ubumenyingiro agira icyo avuga ku bivugwa n'aba banyeshuri baba basoje amasomo yabo
Icyo dukora ni cyo twita awareness campaign. Awareness campaign ivuga ibwira ari ababyeyi ari abanyeshuri bya TVT twabwira ko nawe akobwa atagombye kwitinya ariko nanone awareness campaign nayo tukajya ma company mu batanga akazi kugira ngo tubashishikarize kubona ko abakobwa bashoboye na ya internship ndetse navuze arasabwa ubukangurambaga namwe tubasaba ngo mutuvugire mwebwe amajwi yanyu agera kure nubwo natwe tugenda tuzenguruka mu mashuri tutanga ibiganiro ariko namwe ubuvugizi bwanyu burakenewe nubwo aba banyeshuri bagaragaza yuko kubona akazi mu Rwanda bikomeje kugenda birushaho kubingora abahizi ni mu gihe kuri ubu ngubu bakomeje kugenda hagaragara umubare munini w'abagana ibi bigo by'ubumenyingiro ukaba wakibaza icyo bazakora bikakuyobera Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.